mubiri muri 2016 so urumva rero hari haciye iminsi ubu rero ndanezerewe kuba nonye kujya gutaramirayo nicyo mu Bubiligi gusa cyangwa ufite n'ibindi bitaramo mfite mu Bubiligi mu Faransa tariki 24 mfite muri Suwede no muri Danemark ni urutonde rw'ibitaramo byinshi ufite wakoze muri Australia wakoze Burundi hano Kigali warahakoze urakomereza herere ndakomereza mvuye burayi maybe muri America ya ntawamenya abanyu ujyanye bandi burayi cyangwa uzasanga bandi hari bamwe tujyanye ni bangana ndi umucuranzi wagiye ingoma ya nabandi ufite album nshyashya wamaze no gusohoraho indirimbo nk'umusirikare ni indirimbo abonye abantu bakiriye gute nishimye ko bayakiriye neza abanyu bayakiriye neza ntabwo nabikoje pa raporo y'izindi usanzwe usohora cyane ko yanitiriwe album abantu bayakiriye gute nize comment watangiye kubona byari byiza kabisa abantu bayakiriye neza uretse ko ntarabona umwanya wo gucheka ko niriwe mu myiteguro niriwe nkora abantu bagutumye utu abantu indagara n'isombe Mbonye burayugiye twavuga ko uzakora concert gusa cyangwa uzafata n'amavideo ya album yawe atarafatwa. Aho ya ni concert gusa ariko ahabonetse akantu keza twakora why not? Nakibazo. Ako kakoreka. So uraviburayi nkuko warumbwiye ufite n'ibindi buriya haraho nari ndi gutunga iturushi abikigali. Abikigali muri December. Nka bya bindi. Kongera gukubite kabisa. Nka bya bindi. Niko bimeze. Ibisanzwe. So ngaye ngo rero Israel agiye mu Bubiligi. Israel navuga ngo urugendo rwiza. Murakoze cyane. Kandi uzagira igitaramo cyiza. Thank you so much. Aba no mu Bubiligi muzahura tariki 11 aba muri Europe muri sanga abantu hose tuzagira mugura amatike yanyu muzaze dutarame dufatanye guhimbaza Imana. Urugendo rwiza. Thank you so much.